imirimo uruzi ko nazomenya aho ahomba ahomba nimwe nimukemura ibibazo byanyu uruzi ko nazomenya aho ahomba nahamenye naje baba yarasohoka ngamwe urasohoka umuntu n'umusazi bebe naje nyamarusha kuhamagara ubuyobozi umuntu n'umujura urabizi ko nigwari wino ugende arajahe baba ari naho aja abikemurire hano wino musohoka siva muri inzu wino musohoka wino musohoka eh madugo dufite kibazo anga wi muhamagara yo muhamagara musubire kunzi bapera ndisi ntango ndabasuhuza mbifuza umunsi mwiza abari Burundi abari mu yandi mahanga mwese ndabasuhuza n'ababa babyose zina saha namwe ndabasuhuza cyane usanye ukufana subscribe mukomeza muduhe n'ibitekerezo byanyu umusharinge no kubavandimwe banyu ubu rero ngiye gukora ibindi praga papazika none wungu biyo ngiye kumukorera ni mwisha noneho nimba ari bubiri cyuya mana yanjye simbizi urumva uyu n'umuvandimwe wanjye yitwa Mary nawe yabasuhuza akabibwira muraho neza mwiriwe amakuru yanyu nitwa Mary ndi umuvandimwe wa Bera naje dukore prank tuyikorera umugabo we yego mwese ndibaza mwamwumvise ni Mary ubu rero prank twa napangiye papazikra napangiye prank papazikra ndi bumubwire yuko yateye uyu nguyu inda mwe muraza kubibona ariko mumenye yuko atari ari prank atari byanyabyo ntahaga ari byanyabyo ni prank ngiye kumukorera murareba ukuntu biri buze kugenda ubu rero murabona uyu Mary ari kugaragara nk'umuntu utwite agiye kuza kumuhamagara mu mwanya kuko ntabwo ahari nabipanze adahari muhamagare mubwire kumushaka aze ahangaha mu rugo naza ahangaha mu rugo noneho umushinze ko yateye inda uyu nguyu ibikurikira nta muntu ubizi nawe muramubona arahari nuko namuteguye namwiteguriye byose urukundo ubu ngubu igisigaye ngiye kuza kumuhamagara mu mwanya gusa mukomeze muduhe ibindi bitekerezo byinshi kandi munyihanganire hari abantu umuntu yakoze pranka hariho abo bibabaza cyangwa kandika komenti nyine wagira ngo nyine ngo ni byanyabyo mukuri mugiye mukurikirana ikiganiro cyose naba mukoze hamwe mukabona kuduha ibindi bitekerezo nimba ari aho mwabonye ikosa mukabyandika muri komenti nico ni bitekerezo ariko nko kwandika ati ntaho kandi akwirukanye warira ibyo ngibyo ntabwo tuba turi imirimo abari pranka dukoze kandi bino bintu dukora no mu buzima busanzwe hari aho biba abari byanyabyo ariko nimba nabikoze nka pranka nawe murabizi ko utayankoreye pranka nanjye ubu ngubu iyo namuteguriye ni iyi ngiyi ni iyi ngiyi kandi subscribe reka rero nze ndamuhamagare reka muhamagare aze ndaje mubwire yuko gusa mubwire ko ngwaye oya uramuhamagara umubwire ko wumva utameze neza mubwire ko ntameze neza Thank you.
Bella.
Chamuraba. Niwe mukobwa wo murundi nziha. Nje muzi. Urinde. Gwiki. Akora amada w'umugabo wawe. Uri kuranyirenganiza. Indigeze kuvuka. Bella, please. Hari so ufisi. Sinzi byo mwagamiriye sinza wo yavuye. Ariko ibyo akubiye byose reka kubihuma. Banzu. Umuntu kugira rite aza hamwe. Shayi nzu turayibana mwo twese. None yabyo wabyo yabyo ni cyane. Please baby. Baba ni rumwe mwanya nje wunyumva. Kuki kucyumvuta nyumva niko. Iki numbi ko umukunzi. Agati yanje nawe nije tugomba kumvikana. Bika kumva ibyo amagambo y'abantu. Kumvikana. Je uyu mukobwa. Uyu mukobwa. Yewe nabonye message zanyu nimero yawe gute ntabyemeye. Ya nasizanye message hanga nje nabishyana nawe. Ako niwe wanchinja gase niwe uhora uchinja mvuga ati ngo niwe nabishyana nawe. Kirangushi. Please, please. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nigende numva nta bintu byishye shaka kuvuga na saraye ndanikwariye ntabwo numva kuyimusaranya uramenye urabizi ko nikwari wino ugende arajahe babari naho aja abike muri rehano wino musohoka simva muri inzu wino musohoka wino musohoka Shamura, shamura, you fake mood.
Neba. Frank. Mami. Uzonge. Asu kuchi basi na tayari kichiti. Sha babe. Uzonge. Sha. Nani uzonge. Sisi kwenye kama uzonge. Mana ako maso matu mwite kibinu biti. Mukore ya kano. Ya none hungu ya koro ya marina ya shungurutse. Mbega marina rize. Sha, araniza marina. Bebe, vayo wasu wasu uze. Hii uze, reka kira. Rewa kuna. Nani chuna chuma. Reka kira kaza. Gazi, piti soni mjia angaye. Nishinjeje ibintu nibindi nibindi bitaba ubugaba. Aho se, Allah uyu mukobwa kuna yari se. Ega Franco. Ni mwish. Bevuraritsa manje. Nuko nibasereka. Sura ibintu maze. Ibrabis. Na no na na koko. Na na. Atinje na te indere. Ibazi ndazikirikira nako. Yaragwa umuntu. Gayo, dare umuntu ngufite inda. Ni mwish. Bakunzi bacu nyibuke gukanda subscribe na comment na gari inshuti inshuti gupangira ibintu nk'ibi ngibi na gari nabonye umva ni mwisho noneho nateguye nari nateguye eh wallahi bari kuri code nitabe ariko ibanze kiriya gitenge cyanjye ntago cyica ibrara ntago asibye gari baze ukuntu ninjiye hanga nchaka no kugusuza umujinyu ntuye ubu nari nari kujya n'igitekerezo cyo no no ni mwisho gusa ndagukunda ako uyu mukobwa wallahi no mana ibrone ni kumukinisha filime abantu bagirisha amafilime umva mu mushake kabisa guys aho no no ni bindi bindi ndayamanitse ndayamanitse ariko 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 sureba banshinjije ndakunywa Akundi nyine ukanda subscribe basi mudutere inkunga ariko ibi bintu nokuri birakabije ngai baze wallahi nakadakari kari imbere So guys, jewe naganje watebwe plaka mu ganire de kwite gwaro basores. Babarire ngende ngenda cyari kubyibazaho nabo. Bina bwo. Nabo biri fe akamisha. Ibaza ukuntu. Ere kwiyumvira ukuntu yateye inda biramucanga. None hindi iri mu kuvura. Reba we abana ba. Jewe. Anya. Ibyo nabateguriye byarangiye cyo cyo tuzasubira ejo bundi. Eh, urashaka kuvanga. Cha ndaza kumenya hano apangiriye mipango yose. Ndaza muvumbure. So guys, mwakoze cyane kureba video dushimira na Nelly waje gufasha Bella muraka kagambane n'ugatari mico myiza n'uko kagambane nawe turamushimira Imana imwe mugisha ndetse namwe mutureba mwe mugara mwaka ni subscribe mukomeze mugira amahoro y'Imana akomeza abane namwe ciao ciao